Togisi kwa muganga bibaye ngombwa ko ibisubizo byerekanye ko ari wowe banereye umukobwa inda. Connexion ziri gucika, ugize uti? Banereye umukobwa inda. Ngo nzaze kugufasha gutera intabire y'ibishyimbo, ko mwatinze? Umva washyanuwe, ni kukubwira ngo banereye umukobwa inda. Ngo wa mukobwa wawe bamuteye inda? Muze ko abantu bubahukara, ubwo iyo nyamaswa y'umusore yamuteye inda ni iyihe? Ibisubizo byo kwa muganga byerekanye ko ari wowe wamuteye inda. Ubwo se ni igiki cyatanze ibyo bisubizo? Ibyuma byo kwa muganga. Reka reka, byerekana n'uburyo twabikoze. Wapi, yerekana ibisubizo gusa. Apu, nagiraga ngo yerekana n'uburyo twabikoze. Muze, ntabwo ari ngewe wateye umukobwa wawe inda. Hano umukobwa avuga ko ari wowe mwaryamanye. Ntabwo naryamanye n'umukobwa wawe. Kandi afite n'ifoto yawe muri kumwe. Turi kubikora? Ufatanye ku rutugu. Nari ngize ngo afite ifoto inuze yanjye iri mu kinuze cye. Muze, ntabwo ari ngewe wateye umukobwa wawe inda. Ndagufungisha. Ni ukuri kw'Imana, muze, ntabwo ari ngewe wateye umukobwa wawe inda. Nkeneye igisubizo kimwe: umukobwa wanjye ntabwo mwaryamanye? Ntabwo twaryamanye, twabikoze duhagaze.